jewe mu 2009 igihe cya operation umoja wetu ntuza yavuze colonel bor nafashe telefone mpamagara omega ariwe colonel ariwe ntahunguka pacific ari uyobora FDLR uyu ngo ndamuhamagara ndi gisenyi ndamubwira nti pacific uri mu pilot wigiye piloting mu bufaransa ntabwo urinjije uri umunyabwenge iyo ntambara urwana yo kumara abantu wumva uzayitsinda abandi ko batashye barwara kabije ba general Jerome batashye ba general Murenzi batashye wowe watashye kuki udataha ushaka kuzagwa muri ayo mashyamba aranyibwira ati mon general tereka nkubwiza ukuri nzagaruka mu Rwanda nta mututsi n'umwe ukiri rumwe ndamubwira rero ntawunguka nta Rwanda uzigera ugeramo uzagwa muri ayo mashyamba so urumva bariya niko batekereza iyo tuvuga sereti ya FDLR n'abayifasha tukabikorofayinga nka sereti ni ibyo ngibyo tuba tuvuga ntabwo u Rwanda rwaba rwara ugize experience isa nayo guhera 59 intiti icumi zitarenze zikubaka ideology ya genocide zifashijwe n'abandi nyuma y'imyaka 30 zigatsemba abantu miliyoni ukavuga ngo the same people bari hakurya hangaha bafite the same ideology ngo ntabwo ari sereti waba wibeshye nubwo yaba ari umuntu umwe ufite iyo ideology ntabwo bakwiye kubaho aba akwiye kushyirwa hajya so rero abo ngabo bagitsimbaraye hakurya hariya wenda igihe with the time ndibaza ko uko ibihe bigenda imbaraga zizagenda zishira hari n'igihe ndibaza ko nabi igihe cyabo kizagera ariko ntabwo umuntu yabura kuvuga ko nubwo bose baba bari hariya ariho abagera aho ngaho bagasubiza ubwenge ku gihe ko nabwo biturutse mu mbaraga nyinshi cyane nabwo na approach ya yindi ya leta yacu na leadership ivuga ko buri muntu wese nuko mugerageza abantu bakamuha amahirwe